Isi turi mu ni iya gikirisito, kuko iyo witegereje abakuzengurutse, abaturanyi ndetse n'abamukorana, abenshi barasenga, bafite amadini babarizwamo, ariko n'ibyaha niko birushaho kugwira. Isi turi mu ni iya gikirisito, kuko iyo witegereje abakuzengurutse, abaturanyi ndetse n'abamukorana, abenshi barasenga, bafite amadini babarizwamo, ariko n'ibyaha niko birushaho kugwira. Niko ko inyubako z'insengero zibaye nyinshi hirya no hino, uko bukeye zigenda ziyongera, ariko menya ko inzira igana mu ijuru ari imwe, kandi n'itorero ry'Imana naryo ni rimwe ku isi. Birashoboka ko waba wizera ukuri, ariko umutima wawe ntabwo wahindutse. Abakubona bati ntihabakujayo, imico yawe irahana, abo mubanura baremereye, izo ngeso mbi ntizaturana nabo mu ijuru. Birashoboka ko waba wizera ukuri, ariko umutima wawe ntabwo wahindutse. Abakubona bati ntihabakujayo, imico yawe irahana, abo mubanura baremereye, izo ngeso mbi ntizaturana nabo mu ijuru. Niko ko inyubako z'insengero zibaye nyinshi hirya no hino, uko bukeye zigenda ziyongera, ariko menya ko inzira igana mu ijuru ari imwe, kandi n'itorero ry'Imana naryo ni rimwe ku isi. Niba warayobotse inzira y'ikinyoma, uti bujya kwizera kwibera mu mutima, umucyo ukuruka utera umugongo, maze ukiziba amatwi, amaherezo azabayo kwicuza, kuko wayobye kugenda kwe kumupfira ubusa. Niba warayobotse inzira y'ikinyoma, uti ujya kwizera kwibera mu mutima, umucyo ukuruka utera umugongo, maze ukiziba amatwi, amaherezo azabayo kwicuza, kuko wayobye kugenda kwe kumupfira ubusa. Niko ko inyubako z'insengero zibaye nyinshi hirya no hino, uko bukeye zigenda ziyongera, ariko menya ko inzira igana mu ijuru ari imwe, kandi n'itorero ry'Imana naryo ni rimwe ku isi. Fata umwanzuro mwiza uherere mu kuri, wemera ivugurura rivugurura ingeso, va mu rungabangabanya buniyarure, mu batabwa idini, kiza amagara yawe uronka agakiza, shira ubugingo bwawe mu biganza by'Umwami Yesu. Fata umwanzuro mwiza uherere mu kuri, wemera ivugurura rivugurura ingeso, va mu rungabangabanya buniyarure, mu batabwa idini, kiza amagara yawe uronka agakiza, shyira ubugingo bwawe mu biganza by'Umwami Yesu. Bikomatanye, kwereza amahame bijana n'imico iboneye. Ibyo tuvuga biherekezwa n'imirimo myiza. Tugira umwete wo kwezwa, tuzabona Umwami Imana.